Amasengesho yo ku manywa, none kuwa kabiri wa mbere wa Adventi. Mana ngwino umfashe nyagasane baguka untabare, nyubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nyubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Nidukanguke tube maso, dutegureye inzira za Nyagasani, dusukure imitima yacu, tuba abana b'urumuri. Twakire Yezu Kristu uje mube maso ngo Nyagasani atabatungura. Nimusenge mwitegure, nimukereko kw'ingoma ye. Nta cyaha Nyagasani atababarira, nimugane uwabahanze, abareme bundi bushya. Mwishimeye Nyagasani aje kubakiza, nimumuhe ibyanyu byose, aje kubabera inshuti. Nidukanguke tube maso, duteguriye inzira za Nyagasani, dusukure imitima yacu, tuba abana b'urumuri. Twakire Yezu Kristu uje mube. Mbega ibyiza kwa Yakobo, mbega ibyiza muri Isirayeli, igihe Nyagasani atahukanye umuryango we. Zaburi 118. Hahirwa abadakemwa mu mibereho yabo, bagakurikiza amategeko y'Uhoraho. Hahirwa abumvira ibyemezo bye, bakamushakashaka babikuye ku mutima. Abo birinda gukora ikibi, ahubwo bagakurikiza inzira ze. Ni wowe witangarije amabwiriza, ugira ngo bayakurikize ubutayahuga. Icyampa ngo inzira zanjye zihame, kugira ngo nkurikize ugushaka kwawe. Ubwo rero sinzagira isoni zo kurangamira amategeko yawe yose. Nzagushimagiza n'umutima uboneye, maze kumenya amateka atunganye uciye. Ugushaka kwawe nzagukurikiza, ntuzantererane bibaho. Nyubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nyubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Zaburi ya 12. Uhoraho, uzahereza hehe kunyibagirwa? Uzampisha uruhanga rwawe kugeza ryari? Nzahereza hehe guhangayika? Buri munsi intimba inshengura umutima. Umwanzi wanjye azagereza hehe kunyigambaho? Uhoraho Mana yanjye, irebere maze unsubize. Murikira amaso yanjye hato ntayabumbirako, maze umwanzi akigamba avuga ati ndamunesheje. N'abandi bandwanya bakishimira ko nabandagaye. Uhoraho, jyewe niringiye ubudahemuka bwawe. Umutima wanjye nunezezwe n'umukiro wawe. Ndirimbira Uhoraho kubera ibyiza yangiriye. Nyubahe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, nyubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Zaburi ya 13. Ubugoryi n'igihano cy'umuntu wivumbiye ku Mana. Abapfayongo bihaye kuvuga ngo nta Mana ibaho, bapfuye umutima, biha gukora ibidakwiye, nta n'umwe ugikora neza. Uhoraho aho ari mu ijuru Uhoraho ari mu ijuru yarunamye yerekeje amaso kuri bene muntu,
ngo arebe niba hari n'umwe ugifite ubwenge agashakashaka Imana. Ariko bose bararindagiye, bahujwe gusa n'ingeso mbi, nta n'umwe ugikora neza, habe n'umwe rwose. Kuko abo bagizi ba nabi bose ni ibiburabwenge, bo bihaye kurya imitsi y'umuryango wanjye, barya icyari kiwutunze, kandi ntibigere basenga Uhoraho. None dore batangiye guhinda umushyitsi, kuko Imana ishyigikiye ab'intungane. Muranyega amizero y'umunyabyago, nyamara Uhoraho niwe buhungiro bwe. Uwazana ngo umukiro wa Isirayeli uturuke kuri Siyoni, igihe Uhoraho azagarukira umuryango we. Bene Yakobo bazasagwa n'ibyishimo, bene Isirayeli banezerwe bitavugwa. Niwe Imana Data na Mwana ari Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, yubahe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Mbega ibyiza kwa Yakobo, mbega ibyiza muri Isirayeli, igihe Nyagasani atahukanye umuryango we. Ijambo ry'Imana. Isomo ryo mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, umutwe wa 34, umurongo wa 15 na 16. Nijye ubwanjye uziragirira intama zanjye, uwo ni Uhoraho ubivuze. Njye nzazibyagiza ziruhuke, nzashakashaka iyazimiye, ngarure yari yatannye, iyakomeretse nyomore, naho yari irwaye nyondore. Ibyibushye ikanagira ubuzima bwiza, nkomeze kuyitaho. Nzaziragira zose nkurikije ubutabera. Iryo ni ijambo ry'Imana. Turishimiye Imana. Ngwino Nyagasani, witinda, babarira umuryango wawe ibyaha byawo. Dusabe. Nyagasani Mana yacu, turakwinginze, gira impuhwe ngo amasengesho yacu, maze ineza yawe dutabare mu magorwa turimo. Duhumurizwe n'uko umwana wawe aje kubana natwe, dukire ubwandu bwose bukomoka ku cyaha. Kubwa Yezu Kristo umwami wacu. Amina. Indamutso ya Marayika. Marayika yasoje ubutumwa bw'Imana kuri Mariya, maze Mariya asamishwa na Roho Mutagatifu. Ndakuramutsa Mariya, wuje inemuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha neza, umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Dore ndi umuja wa Nyagasani, ibyo uvuze bingirirweho. Ndakuramutsa Mariya, wuje inemuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha neza, umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Nuko Jambo yigira umuntu, abana natwe. Ndakuramutsa Mariya, wuje inemuhorana n'Imana, wahebuje abagore bose umugisha neza, umwana wabyaye arasingizwa. Mariya Mutagatifu, umubyeyi w'Imana, urajya udusabira tw'abanyabyaha, kuri ubu n'igihe tuzapfira. Amina. Mubyeyi Mutagatifu w'Imana, urajya udusabira, tubone guhabwa ibyo Yezu Kristo yadusezeranyije. Dusabe. Mana, turagusaba ngo roho zacu z'inema yawe, kugira ngo byabaje Yezu Kristo n'umusaraba we, bizaduhe kuzukana ikuzo nkawe, twibwaguye na Marayika, yuko umwana wigize umuntu. Iyo turasabwa Yezu Kristo umwami wacu.